reka tubasuhuze tubifurize kwihanga no gukomera abanyarwanda mwese aho muherereye ku jenoside yakorewe abatutsi ku nshuro ya mirongo itatu turajerayo uyu munsi makuru asanzwe amakuru agiye kwibanda gusa ku ngingo imwe rukumbi ariyo igaragaza uruhare rw'ubufaransa muri jenoside yakorewe abatutsi nk'uko byaraye bitangajwe k'umugaragaro na Emmanuel Macron. perezida w'ubufaransa wemeye ko ubu bwashoboraga guhagarika jenoside ariko n'ubwayo ibasha kubigeraho nibyo rero yatuganirije itangazamakuru uyu munsi tugiye kugaho ukabo turambura mu buryo burambuye tuvuga mu buryo burambuye uruhare rw'ubufaransa muri jenoside yakorewe abatutsi ngewe muri kumwe ni alphonse capone wifuriza gukomeza kwihangana ndetse no gukomera uwe wese wahuye nta jenoside we wabashe kurokoka jenoside yakorewe abatutsi mu gihumbi kimwe magana cyenda mirongo icyenda na kane manweli makro perezida w'ubufaransa uyu munsi aratangaza ko ubufaransa bwashoboraga guhagarika ubwicanyi mu gihe cya jenoside yakorewe abatutsi ariko bukaba butari bufite ubushake ibi ni ibyo yamaze gutangariza radiyo furanse interinasiyonari cyangwa se erifi mu kiganiro bagiranye ku mugoroba w'ejo Emmanuel no remakoro ko kuva hagati igihumbi kimwe magana cyenda mirongo icyenda na gatatu kugeza igihumbi kimwe magana cyenda mirongo cyenda kugeza igihumbi kimwe magana cyenda mirongo icyenda na gatatu uwitwa jean valet yari umuyobozi w'ubutumwa bw'ubufatanye bwa gisirikare yabonye ibimenyetso by'ubwicanyi bwari bugiye kuba mu rwanda agerageza kubirwanya ariko leta y'ubu furanse ntiyabibumva kuko iyi leta ari ku ruhande rwa leta habyarimana ariyo yateguraga iyi jenoside ibi rero ni bimwe mu mu bimenyetso bigaragaza ko jean valet yagerageje kwereka ubufaransa ubwicanyi buri gutegurwa ariko ntibwagire icyo bukora Emmanuel ya rero mu biganiro yaragiranye na radiyo france international avuga ko nubwo nubwo we yari atariho muri rya myaka y'igihumbi kimwe magana cyenda mirongo cyenda jenoside yatangiraga ariko avuga ngo nubwo ntaba hariho abantu bari batariho muri iriya myaka ariko mu gihe cyo kuva hagati ya mirongo cyenda kugira mirongo cyenda na gatatu wari umuyobozi w'ubutumwa bw'ubufatanye bwa gisirikare mu rwanda ndetse um, n'abayobozi batandukanye bari mu bari mu rwanda bo b'abafaransa batanze amabwiriza uh, akwiye uh, ku buryo jenoside ari guhagarikwa general jean vallet ati ni byo rwose kubera ko ubufaransa bwari hafi cyane y'u rwanda kandi ba perezida bombi bakundanaga kandi bavugana kuri telefone byari kuba ngombwa gutangira hakikare ni ukuvuga guhera hagati igihumbi kimwe magana cyenda mirongo inani n'icyenda igihumbi kimwe magana cyenda amatariki gahunda ya jenoside yashyizweho buhoro buhoro ariko ndatekereza ko guhera mu ntangiriro z'ahagana mu gihumbi kimwe magana cyenda mirongo inani n'icyenda n'igihumbi kimwe magana cyenda mirongo cyenda ubufaransa bwari buzi neza ingaruka za jenoside bwashoboraga kwemeza habyarimana guhindura inzira uyu mugabo r yabajijwe ya nimba hari ibimenyetso bisobanutse byerekana ko e, genocide e, yagombaga kuba ati rebo ibimenyetso byasobanutse kuva ku bantu bake umuyobozi ubufatanye mu bya gisirikare uh, yari afite ibihugu 2 kandi muri buri gihugu hari umukoroneli kubijyanye n'u rwanda hari umukoroneli witwa rene garni kandi uyu mugwaneza aramaze imyaka ibiri ku butegetsi igihe vare yatangiraga imirimo mu gihumbi kimwe magana cyenda mirongo cyenda vare yamenye ko rero yamenye ko u rwanda cyane cyane ko yari yabonye ibimenyetso yerekana ko hashobora gushyigikirwa politiki y'ubufaransa mu rwanda yabibwiye rero abategetsi batandukanye akimara gutangira imirimo ye binyuze mu nyandiko yahamagaye kuri telefone ndetse ajyayo vuba mbere ya za mirongo icyenda arasobanura ntibyumvikane neza birenze urugero asobanura leta y'ubufaransa rero ngo yari asanzwe abizi cyane ko hagomba kuvuga ibitekerezo bye byashyizwe ku ruhande yasubiye inyuma inshuro nyinshi atekereza ko mu gihe cy'amezi atandatu yagiye mu rwanda inshuro enye igihe cyose yashoboye kubona na renegard wari ufite ukuri amuha amakuru yose ariko yageze kuri leta y'ubufaransa ntigire icyo ikora rene garini yabwiye uyu uyu vare ko ubutegetsi bw'abahutu bwahindutse ingufu z'igitugu kandi atekereza ko abatutsi byavuga ko biswe abanzi ibijyi b'abahutu icyakora garini yabwiye ko guverinoma y'ubufaransa izi neza itsinda ry'ubuyobozi bw'ubufaransa ibona abahutu ko abatutsi ari abanzi b'abahutu Garinere ntere ibyo yabyemeje yuvali avuga ko politiki yo france ifata abatutsi nk'abanzi bayo atari amakosa kugeza ku munsi rero ngo yakoraga urugendo hafi kabiri ku munsi ajya gutangaza bibazo byari biri hagati y'abahutu n'abatutsi ngo igihe umuyobozi mukuru yasabye kujya mu nama yarashyizeho n’abajandarume aho rero umuyobozi w’abajandarume witwarwaga filita yasabye imbunda za mashine za minisiteri noneho navuze nti ariko ubufatanye bw'igisirikare cy'ubufaransa ntabwo buhari kugira ngo habeho abajandarume nk'ingabo nitewe kugwa amakoti atagira amasasu ingofero renade ya gaze kandi nkomeze gutoza kubungabunga umutekano mu rugamba wenda kurwanya imyigaragambyo niba hari n'imbe ihari cyane cyane yakorwaga n'abatutsi ariko rwose ntabwo ari intwaro z'intambara kubera guhangana n'ibisubizo byanjye byumye umuyobozi mukuru yavuze ko inama yarangiye kandi umuyobozi w'abajandarume yansabye ko tubonana imbonankubone niba nabyemere aha rero bari yagize ati ndamutse ngusabye izo ntwaro zica izo ntwaro z'intambara ni ukubera ko tugiye kwitabira twe abajandarume hamwe n'ingabo z'u rwanda ingabo z'abahutu mu iseswa ry'abatutsi bose n'icyo ndavuga abatutsi bose yego abagore abana abasaza bari aho bose ntugire ikibazo bizagenda byihuse ntabwo ari byinshi cyane yakoresheje aya magambo ngo tugiye kugira uruhare mu iseswa ry'abatutsi mu irimburwa ry'abatutsi iyo nteruro nyayo rero ndacyayibuka kandi interuro yuzuzanya ntugire ikibazo bizakorwa vuba ntabwo ari benshi cyane urimo kumenyesha parisi iki kiganiro nyuma rero y'amasaha make yafashe indege maze asubira mu bufaransa yahise asaba kubonana na habyarimana ubwe perezida wari umaze kumwakira amusaba umusanzu utandukanye w'intwaro n'abandi asaba kongera ubufatanye mu bya gisirikare ntasabwe kumubona njya kureba ambasaderi witwaga matrimature icyo gihe mubwira ko nari maze kumva uko nshaka kujya gusaba kureba habyarimana ambasaderi yari arambwiye ati genda nta mwanya wo kugenda si nshobora ndabona habyarimana atari ku ngoro ahubwo iwe kuko bwari bwije ndavuga ntirwaga filite yambwiye hanyuma arahaguruka raraka arambwira ati uwo muswa kubwiye iki buri gihe interuro nyanza ndavuga nti yego niba nzabisiba ubwa mbere rero ntabwo yasizwe ubusa sinzi niba yararakaye kuko rwagafilita yagurishije umushinga w'ibanga kubera ko yatekereza ko atari ahantu heheho kuvuga yararakaye rero mu ndege nanditse telegram ingabo zirwanira mu ibanga Nandikira minisitiri wanjye kuri minisiteri y'ingabo ndetse n'abakozi babwite ba perezida ibitekerezo yahawe n'abayobozi b'abafaransa kuri iyi telegaramu byari ibi bikurikira ati nta na kimwe nta gisubizo ntawe umbwira ko ntibeshye ntawe bambwira ko ari ibinyoma ikigaragara ni uko tutabizirikana akavuga ati ikigaragara rero iyi telegaramu yarasomwe ariko hashize igihe kinini umwe mu basomyi, yarambwiye ati hari ibindi bihe byaguteye ubwoba yego kubera ko nyuma yaho ubwo nasubiraga mu rwanda cyangwa igihe igenashyikiraga na gahini ubwicanyi bw'abatutsi bwatangiye cyane cyane mu majyaruguru b'ibirasirazuba bw'igihugu ni ukuvuga mu gihome cy'abahutu b'intagongwa hanyuma mu majyepfo byanagize ingaruka ku bahutu bashyira mu gaciro ubwicanyi rero bwaragwiriye muri icyo gihe igitutu cy'abakozi bwite ba perezida w'ubufaransa cyarujijeho kumusubiza kugira ngo nsubize neza ibyifuzo by'ingabo zashimangiraga ubufatanye uku kwivuguruza kombi kwanyeretse ko ibintu byari bikomeye uyu mugabo yabajijwe nimba abategetsi b'ubufaransa bari babizi maze mu gusubiza yagize ati ngo sinzi nimba bari babizi bazi bibera mu rwanda ati ni byiza garini nanjye nuze twayivuze mu magambo mu gihe cy'ibazo kandi twayivuze mu nyandiko ariko ntitwemera ndatekereza ko yabagarini cyangwa nge ndetse n'umwanditsi wo muri kederose witwa antoine anfre cyangwa se antoine eh yari yagizwe ambasaderi w'ubufaransa mu rwanda muri kamen 2021 na uyu mwanditsiro yari yarabyumvise ariko ntiyumva njye na garini ntabwo twigeze twumva ndibwira ko twari muri bake cyane muri bake ku buryo amajwi yacu atigeze yumvikana rero mu bice by'ibibazo hari uhagarariye kederuse uhagarariye ingabo uhagarariye ubufatanye muri rusange yari ngewe hanyuma n'uhagarariye chanderize ari umuyobozi w'abakozi cyangwa ibye bye bwite n'umuyobozi w'abakozi bwite ba perezida muri izo nama twaganiriye ku ruhare rwo gushimangira ubufasha dukorerwa guverinoma y'u rwanda mu kurwanya abatutsi nanjye buri gihe navuze ni oya nta mpamvu yo kuboherereza izindi mbunda oya ntitugomba kubohereza imbunda nyinshi nyuma y'igihe gito imbogamizi za nyiri kwitabwaho ibinyuranye n'ibyo uburenganzira umuyobozi w'ubufatanye mu bya gisirikare yakuweho ni ukuvuga ko mu bihugu biri mu murima abasirikare bose bari ku rubuga baramutunga uko niko rero imitwe idasanzwe yari mu nkambi yo mu rwanda ishinzwe guhugura abakada b'abahutu namenye ko iyi mitwe idasanzwe nabitegetswe nagiye gukora iperereza muri Uganda nambuka umupaka ntabimenyereye ntabwo rero ndasakuza gusa ahubwo ndatanga amakuru mvuga ko bitemewe ko igice cyarenze amategeko yanjye iyo ngarutse ipari rero mfite Telegaramu ku meza yanjye ivuga ko imitwe idasanzwe yashyizwe mu nkambi ya gabiro itari munsi yawe ibi rero ni akomeje avuga ko ngo buhoro buhoro ngo yumvaga atarimo kumva gusa ahubwo ngo yari mu nzira avuga ko atongeye guhamagarwa mu bice bishinzwe ibibazo bamwe barabuza bati witondere vare mu yandi magambo bati nimukamutega amatwi mbere y'umwaka wa gatatu urangiye minisiteri minisitiri yagize ipfunwe ryinshi maze arambwira ati merutse kumenya ko ushyizwe mu maboko ya minisiteri y'ingabo ko uvuye mu mirimo yawe kandi uzasimburwa n'ibi nahamagaye defense arambwira ati mu by'ukuri ugiye kugirwa guverineri w'ingabo mu majyaruguru y'u kandi ndavuga ntiho yasin nshaka numvise nsaba kwegura kwegura kubera ko agomba gusinywa na perezida icyo gihe wari uriho yari franco mitera perezida rero yanze kumusinyira amuhamagara kuri shandireze inshuro ebyiri amubwira ati sinjshaka kwegura ndambere kubwiriza mu butayu ndambere kutumva kutumva no kutizera ndambere gusunikirwa ku ruhande nagiye umwaka umwe mbere ya jenoside kandi mfunga ku bushake amakuru yose nayo mfite ndafunga ndafungamagarika kugira ngo shishikarire u rwanda usibye rero icyo gihe itsimba ryatangiraga nagerageje kuvugana na perezida mitera uhoresheje umuhuza kandi namutumye kuvuga ni kuki utazirikanye telegram zanjye kandi igisubizo cya mitera cyahise sinabonye telegram zawe ni ukuri cyangwa ni ibinyomba sinzi niba ku bwanjye ariko birangira metero akaba yarasubije ko telegramu ze zitigeze zimugeraho umunyamakuru yamubajije ati ngo ninde wakunze gukuraho ibyo wasubije muri ibiganiro by'ibice yasubije ko buri wese ariko rwose mbere na mbere ngo abakozi ba ba perezida nibo babikuragaho ntibumviraga imibururo yatanzwe nabwo ko yabonye mu manama y'ibibazo abantu bose bari ku murongo umwe ni ukuvuga abo muri kederose muri defense y'abantu bakuru bigenga binyuze muri ibyo bice bitatu n'ibibazo by'umutima byakemuwe akavuga ko atumvise ko ibigo bitatu yavuze byose byari ku murongo umwe na perezida mitera ibibazo bitatu yavuze bitari ku murongo umwe na perezida mitera kandi ko perezida mitera yari yarasobanuye mu myaka mike mbere yaho ngo muri afurika ye rero no muri afurika y'icyo gihe politiki ya afurika ngo yari ikwemerera ubufaransa kugira kugira muri Loni ibihugu byatuye nk'ibyo byiswe ibihugu by'umurima bityo bikagira uburemere kuri amerika amerika ku bijyanye n'u rwanda perezida mitela yifuza ko u rwanda rukomeza kuvuga igifaransa binyuze bahutu kubera ko babangamiwe n'abangrofone batutse bafite ibikoresho byitwaje intwaro kandi batojwe n'abongereza ndetse n'abasaje ngo kubera ko yibutse ko kagame perezida uriho ubu ngubu yagiye mu ishuri ry'intambara ry'abanyamerika akajya mu mashuri y'icyongereza muri uganda ngo nico gitekerezo perezida w'ubufaransa francois mitera yageze ku kibazo cy'u rwanda ngo nibyo kandi rero nta wundi muntu utari icyo gihe ku rwego rwe nta muntu wabwiye perezida ko u rwanda iyi politiki ishobora guteza ibiza abantu bose bavuze ko ibyo mitera yashakaga kumva ngo hari icyifuzo cyo gushimisha igikomangoma. akaba yatekerewe ko bitashoboka akabyatewe n'uko kwari ukwemera kwagiye kumwe na perezida mitera ati rero mu by'ukuri haracyariho kwemeza ko mitera yari afite ukuri hanyuma igice ntihashoboraga gusuzuma ni igice cya sikofani sikofansi byari bigoye kubwira perezida ko tutemeranya ndibwira ko perezida yari afite ubutware budashidikanywaho na karisima runaka ariko abamukurikije batinyutse kumubwira ko agiye mu nzira mbi na abo bose ntabwo babashije kubona igisubizo gikwiriye ngibi rero ibi byatangajwe n'uyu mugabo witwa ni umugabo witwa jean valent akaba yarashinzwe ubuyobozi bw'ubufatanye mu bya gisirikare wabonye ibimenyetso by'ubwicanyi bwari bugiye kubera mu rwanda agerageza kubirwanya ariko ntiyumvwa ibi rero akaba yarabiganiriyeho na perezida w'ubufaransa emmanuel macro emmanuel macro rero aza uyu nguyu vare yaje kubiganira na Emmanuel mpapuro nyamara mpapuro aza kwemera ko muri iki gihugu rero bagomba guhagarika jenoside ariko u ubufaransa nta kintu bwakoze muri ke rero dusoreze amakuru yacu ahangaha yibandaga ku ruhare rw’u rw'ubufaransa bwagaragaje muri jenoside yakorewe abatutsi naho butaha mukomeze kwihangana ndetse no gukomera